Wigeze kumpa igiceri cy'100 ngo ujye kugura umunyu, noneho ndakure ndareba mbona 100 sha, 100 aho ujye kugura umunyu. Mfata agasashe kavuyemo umunyu, nkakoma umufuka, ngashyira mu mufuka w'ishati, ndakugendera kuri buri rugo. Njya gusa saba: "Mwiriwe?" "Yego." "Mu rugo barambwiye ngo ni mu munyu, ngo nimutugurize akunyu." Noneho ikintu bita umunyu, hari ukuntu umuntu yanga no kukugenera, bavuga ati: "Dore nguriya, fataho." Urabyumva, njye naravuze ngo ku mugoroba ngo nimuduha akunyu. Nitugura turabubasubiza. Mbo wa mbere barawuma, Utabitse mu kabiri gashashi barawuma kawe. Hose ndi kugenda ndavuga gutyo. Aha gatatu nyine ngenda nongeramo, ngenda nongeramo. Shyira muri ya shashi yawe. Ndaye ndareba umunyu. W'100 ugezemo. Ugezemo nimugoroba, 100 mpita njya kuriguramo za supadipi. Ko wari ufite umunyu waranawujyanye mu rugo ntibabimenye? Umunyu nyine narawujyanye, umunyu. Hoya, nyine 100 nariguzemo supadipo, umunyu w'100 awujyanye ngo nguremo, ndasaba. N'ubundi ujyana umunyu w'100 kandi ntabwo bari kukunyomoza kuko umunyu waje. Sasa rero nimugoroba ugiye kwira, haza umuntu ngo: "Mwiriwe?" Nk'ako yaje kwishyuza umunyu. Ii, ye. Araza ngo: "Mwiriwe?" "Yego." Nyine mbese ukuntu byagenze, nagiyeyo baravuga ngo ni gakeya. Nawe wanga kuvuga ati: "Hoya." Ndavuga ati ku mugoroba Mukame turakabishyura. Ku mugoroba turahita tukaba nyine numva ko ari joking atari buze. Atari buze. Nimugoroba bugiye kwiraze ngo: "Mwiriwe?" "Yego." Ngo yewe nyine arabisobanura. Patiri Kugira ngo nyine byumvikane ko ataje no gusaba, aje gufata ibintu. Avuga ati: "Umwana wanyu, umwana na Patrick namusobanuye rwose, igihe baje gusaba umunyu saa sita." Mugabo ko nta Kwari kari ko gasigayemo, ariko rati muri mwawuguze. Ngo ngo Wari uhari cyangwa waje Dimari, kubarira nk'inkuru? Mbese narumvishije asuhuza ijwi ry'umuturanyi ubizi. Uramwumva. Abivuga ndi kumva we ngo uyu mwana sinamuhaye amafaranga ajya kugura umunyura. Aya arabeshura, baravuga ngo yorabeshura, bamuhindura umusazi, baravuga ngo Patrick nyingura urugi go hirya mbandare. None wumva, mu gihe bakiri kubisanga uyu mwana bari gusigana ngo bagitiri kuvuga ngo uyu mwana arananiye, undi nawe araza, arahanyura, arabyumva, ngo ahubwo se ko no mu rugo yahaje. W'umunyu nawe ku giceri cy'100. Nyine yumva bari kuvuga, bumva bari kubivuga nawe. Bari kuvuga ati kuko umuhe amafaranga agiye gusaba umunyu aho kujya kuwugura. Ubwo Nyine urumva yabanje yamuhindura umusazi. Umubyeyi we, ngo murabeshye, ngo nese nk'ubwo ko umunyu namutumye, ngo kandi yawuzanye, umunyu wudusi nguyu. Mwinshi. Yagusabye umunyu gute? Undi nawe wanyumye bakibisiga nawe. Adaha atugira ngo ni urw'umwe ko n'iwanjye yahaciye. Icyo gihe barankubise, barankubita.